Shalom, chutizanje bene data. Aho mwirere hivyana no mpandenye zise. Ndabaramukije mu itsina ry'umwami Yesu Kristo. Amahoro n'imigisha bikomeze kubana namwe mwese. Abantu bashya witeka baho umugisha kandi abishimiye ikaze kuri mwese. Muraka kanya keza tujye kuganira ku ijambo ry'Imana. Mu mwaka wa 2022 kwezi kwa gatanu itariki 13 narose inzozi ndi kumwe n'umumama ndi kumuha ubuhamya bw'ukuntu nakijijwe. Ni burebure ariko ndavuga agace gato kajyanye n'amagambo tujye kuganiraho. Namubwiraga ukuntu narose inzozi nanone z'uko nari nkwiye guhindura imyambarire ariko bikangora nuko nabashije kugeraho. Nakundaga kwambara ipantaro kandi ngatebeza. Nkuko mubizi aba mama abakobwa hari imyambaro tugira irangaza igitsina gabo. Nari narose inzozi rero z'uko ngomba guhindura imyambarire. Byarangoye numva ko ipantaro ntashobora kuyireka ariko nigira inama yo gushaka ishati irenzeho. Hari ukuntu abahugu abantu bakomoka mu bihugu by'Abarabu cyangwa se abasilamu bambara amapantaro ariko bakarenzaho amashati ku buryo imiterere imwe yabo udashobora kuyibona. Nakoze gutyo ariko ibyo ntago byari byo Imana yari yansabye gukora. Gusa yabonye ko nagerageje igihe kigeze impe imbaraga noneho mbasha kwambara ndekwiza. Ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatandatu 2022 nateguye muri agenda ku bijyanye n'imyambarire kuko mu nzozi nari nahawe ikibazo kivuga ngo mbese ntihakwiriye kubaho itandukaniro ku myambarire y'ab'isi n'iy'abana b'Imana. Narateguye ndabika mbiganiriza bamwe mu nshuti zanjye za hafi n'ab'umuryango ariko ndarekera aho ngaho. Ariko kuko ijambo ry'Imana ari ukuri kandi rigomba gusohoza icyo yaritumye, habayeho indi mpamvu ituma nongera kwibuka rya jambo akaba ari ryo tugiye kuganiraho. Tujye kureba icyo ibyanditswe bivuga ariko kandi twirinde impaka no kugendera ku mitekerereze cyangwa se ku bitekerezo by'abantu. Mubwiriza igice cya 7 ku murongo wa 29 haravuga ngo Imana yaremye umuntu utunganye ariko abantu bishakiye ibihimbano byinshi. Wakwibaza uti niki cyambayeho kugira ngo ya magambo amaze imyaka 2 agaruke kandi abe ariyo tujye kuganiraho nge nawe uyu munsi. Igihe kimwe rero umusore arambona ansaba ko twaba inshuti. Nihuse nyuma y'amezi 2 yansabye ko twahura tukaganira. Mu kiganiro twagiranye mbere yo guhura yambwiye imyambaro yakunda ko umukunzi we yakwambara ariko sinabiha umwanya kuko byari bihabanye n'imyambarire yanjye nawumva urwo rugendo rwanjye nabayemo rwo kugira ngo mbe nareka imyambaro idahesha Imana icyubahiro. Ariko noneho mpuye n'umuntu uri bumbwire ikiganiro kijyanye n'imyenda navuyeho. Kubera ko yavugaga kandi akagaragaza ko ari umubwiriza butumwa, natekereje ko yaba ari kugira ngo anyumve, nuko sinahita mwereka icyo mbitekereza uwo mwanya. Ntibyatinze umusore agera turahura ngenda niyambariye imyambaro inyambitse hose itandukanye n'ibyifuzo bye. Uwo munsi nahise mbona ko ibyo yavugaga yarakomeje. Ntabwo twatindanye kubera kuko yari yiteze ko nagombaga kuba ngaragara atari ko yambonye, bituma atanyakirana urugwiro. Icyo akora duhana indi gahunda ariko ngo nkazagenda noneho nambaye ibyo yari yansabye. Inshuro ya 2 ari nayo yabaye iya nyuma ntabwo nakoze n'ubundi cyangwa se sinambaye bimwe yashakaga ko nambara. Andamutsa yandamukije ashaka ko dusomana. Tubiri inyuma maze aranyitegereza akozwe n'isoni arambwira ngo yari yasinze asaba Imana ikimenyetso, ariko ikimenyetso yahawe
nabwo yakibonye kuri njye ibyo sinabitindaho ibyo yari yansabye byari kugenda nambaye imyambaro migufi cyangwa se imwe twitamine kandi igaragaza imiterere y'umubiri cyangwa se nkaba nakambara ipantaro n'agakote n'udukweto dushinguye gato amaherena n'ibindi by'imirimbo ntibagiwe makiyaje kwa file nziza mu musatsi nta bintu bya natirere cyangwa se kwambara nk'abanyacyubahiro kuko turi mu gihe kwambara nk'abanyacyaro kuko turi mu gihe kiterambere namubajije iki byanditswe byera bivuga nkuwangaragarizaga ko ari umubwiriza maze ansubiza ko bira yanditswe kera nk'aterambere ryariho nkiririho muri iki gihe kubw'ibyo nta mpamvu yo kwambara imyambaro nk'iyaba kera twikwije kubera ko bitari bisirimu yongeraho ko tugomba kugendana n'ibigezweho bitewe n'ikinyajana turimo yashatse kumpa amafaranga ngo nifashishe muri ibyo yansabye kugira ngo mbe nasa uko abyifuza maze bigatuma arushaho kunyiyumvamo kandi agakururwa nabyo nkiraha natekereje ku bantu b'ibyiciro bibiri icyiciro cya mbere ni cy'abakobwa bibera mu cyaro cyangwa se bagaragara nk'abanyacyaro bitewe n'imico cyangwa se imyambarire yabo mbona ko uko bagaragara bishobora gutuma abasore batekereza kuba babakoresha ibyo bishakiye bitwaje ko nta bumenyi cyangwa se nta bushobozi ubusanzwe abakobwa bo mu cyaro bazwiho ko bambara birebire kandi imisatsi yabo ikaba iri natirere cyangwa bafite agatambaro mu mutwe akenshi nta bintu by'inyongera bibagaragaraho uru rukaba rwabo rwitwazo rwa bamwe bashaka kubatura mu mitego batekereza ko nta kintu bazi cyangwa se ari abakene nyamara ibisiko biri basore bagabo kuko harimo abasobanukiwe n'impamvu y'imyambarire ndetse n'imyitwarire yabo kandi bafite n'ubushobozi icyiciro cya kabiri ni cy'abakobwa bari kurambagizwa muri iyi minsi n'abasore ariko birabareba kuko no mu bakobwa harimo abishushanya murashishoze bavandimwe kandi musenge musabe kuyoborwa n'Imana kuko Satani atanezezwa n'umuryango mu byo yabanje gusenya harimo n'umuryango tekereza kuri Adamu na Eva uko bari bibereye mu ngo bya Edeni maze agambirira kubacumuza ngo bagomere Imana bityo birukanwe muri Edeni kandi intego ye yigezeho umuntu wagushishikariza kugira ibyo uhindura cyangwa uhindukaho binyuranije n'ijambo ry'Imana namugereranya n'irembo riganishe ku kurimbuka tuzirikane ko kandi amasega aryana yinjiye mu itorero Timoteyo wa kabiri igice cya gatatu umurongo wa kane ndetse n'uwa gatanu aravuga ngo ni abantu bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako aba bantu bariho kandi bari hose kubw'ibyo he kubaho kuyoborwa n'amarangamutima ahubwo habaho kwemera kuyoborwa n'ubushake bw'Imana kuko umuntu muteganya kubana ubuzima bwose atari ikintu kigomba guhubukirwa sinabasha gusobanura umubabaro nagize bitewe n'uko umuntu ufite izina ry'uko ari umuvugabutumwa bwiza ashishikariza abantu kwambara nk'abisi no kubaha imibereho isani yabo binyuranye n'iby'ijambo ry'Imana ritubwira yigisha Bibiliya ariko yagera ku byararikiye akayihakana Uwiteka ashimwe ko yaduhishura ibyabo bitaraba kugira ngo tutazatungurwa Matayo 24 umurongo wa 10 aravuga ngo benshi bazasubira inyuma umurongo wa 11 akatubwira ngo n'abahanuzi b'ibinyoma bazaduka abayobye benshi nshuti bene data tube maso kandi twirinde nafashe rero igihe cyo gusenga kuko nifuzaga ijambo ry'Imana rinkigekera ku mwanzuro none nafashe wo kutiyambura imyenda yanjye nahisemo kandi nzi n'impamvu nahisemo kuyambara ngo nambare indi myenda nashaka kugira ngo nezeze umuntu tekereza kandi ko haba hari n'abandi baba bari guhura n'iki kigeragezo nabo numva nshaka amagambo yo kuba nababwira ngo bakomere kandi banakomere ku mwanzuro wabo mwiza Mwuka Wera yaranyoboye mu kwiga igitekerezo cya Vashiti dusanga muri Esteri wa mbere muri Esteri igice cya mbere umurongo wa 10 ndetse n'uwa 11 avuga ngo nuko ku munsi wa karindwi umwami anezeza umutima we na vino ategeka mehumani
Vazita, Haribona, Vigita, Abagita, Zetari na Karikasi inkone ndwi zaherezaga umwami Ahasuwerusi ngo bazane umwami kazi Vashiti imbere y'umwami yambaye ikamba kugira ngo amurikire abantu n'abatware ubwiza bwe kuko yari umunyaburanga. Mu by'ukuri aya magambo nari nsanzwe nyazi ariko uwo munsi nayasobanukiwe bundi bushya. Mu yandi magambo ya mbere ya mashya amerera nk'amazi afutse ku mugenzi wari uguhumuma kandi ndushaho gusobanukirwa ko ijambo ry'Imana rihora rishya. Mbese iyo wowe wumva Vashiti umwumva ute? Njyewe numvaga gusa ko ari umwamikazi wasuzuguye umwami Ahasuwerusi ku bw'ibyo nkumva ko yari akwiye guhanwa. Ariko uwo munsi nigishijwe ko Vashiti yamenye agaciro ke nubwo yari umunyamahanga akomera ku mwambaro we. Vashiti yari umwana w'umwami Belushazari umwami w'i Babuloni ukomoka kuri Nebukadinezari. Daniyeli igice cya kane ndetse n'icya gatanu wahabona inkuru irambuye. Vashiti yari afite amaraso ya cyami kandi nubwo yakomoka ku muryango w'abatubaha Imana yakomeye ku mwambaro we. Ijambo twasomye ryatubwiye ko umwami amaze kunezeresha umutima w'ivino mu yandi magambo yari amaze gusinda atakibasha kuyobora no gufata imyanzuro ikwiye asigara ari kuyoborwa n'inzoga, maze atuma abagaragu be kumuzanira umwamikazi Vashiti yambaye ikamba rye ryonyine rigaragaza ko ari umwamikazi. Ari nta mwambaro yambaye nuko akajya kumurikira abatware n'abantu ubwiza bwe kuko yari umunyaburanga. Tekereza umwamikazi gutumirwa n'umwami mu birori yambaye ikamba ariko yambaye ubusa atambaye umwambaro we wa cyamikazi, maze akajya kunezeza umwami wayoborwaga n'inzoga n'abatumirwa be. Ese yaza kwemera aho yari kuzongera kubahwa? Mbese yari gukomeza kuba umwamikazi? None si uwo mwami utari ukibasha gufata imyanzuro ntabyo yari gukorera aho mu ruhame? Mbega urugero rubi Vashiti yari kubatanze ku bakobwa, abana bakiri bato ndetse n'abagore. Abantu bari kumubona nk'uwasaze kandi uko kwiyerekana yambaye ubusa ntikwari buzibagirane mu mateka. Kandi se iyo Ahasuwerusi inzoga zimushiramo akamenya icyo yasabye umwamikazi kandi ko yamwumviye, ntiyari bwigaye kandi agakorwa n'isoni? Nabwo kandi akaba yafata umwanzuro wo kumwirukana nk'uko byagenze? Itegeko Ahasuwerusi yatanze yabikoreshejwe n'inzoga. Inzoga ni ikiyobyabwenge. Inzoga twazigereranya kandi n'inyigisho z'ibinyoma. Inzoga ziyobya ubwenge bw'abantu nk'uko byagendekeye umwami Ahasuwerusi amaze kuzinywa agatumizaho umwamikazi Vashiti kuza yambaye ikamba ryonyine ariryo kimenyetso cyari kugaragaza ko ari umwamikazi, maze akajya kumurika uburanga bwe. Uko niko n'inyigisho z'ibihimbano zayobeje imitima n'ubwenge bya benshi ndetse zizarushaho kubayobya mu gihe kizaza. Turi mu bihe bikomeye kandi bidusaba kuba amaso no kwirinda, kuko bamwe bavuga ko bigisha Bibiliya bari kwigisha ibijyanye n'irari ryabo ngo bibonere umubare munini w'abantu bityo n'amatora agwire. Agakiza k'abantu ntacyo kababwiye, aho bavuga ko uko wakwambara kose, ibyo warya byose, imibereho yose wagira ntakitwaye, icy'ingenzi ni uko wizera. Ariko n'ikinyoma. Abaroma igice cya cumi umurongo wa cumi na karindwi hatubwira uko twagira kwizera nyako. Dore kwizera guheshwa no kumva, no kumva kukazanwa n'ijambo rya Kristo. Kandi ijambo rya Kristo ntabwo ritubwira kubaho imibereho twishakiye. Vashiti umwana w'umwami yari azi uko ibwami bambara ikamba n'umwambaro, maze akomera ku mwambaro we. Uretse na Vashiti, iyo turebye abamikazi bo mu isi muri ibi bihe byacu bagira imyambaro ibaranga kandi barikwiza. None Uwiteka arabaza ati ko abamikazi bo mu isi bazi uko bakwiriye kwambara bakikwiza, ariko abana banjye, abana b'umwami w'abami Uwiteka, bakaba batazi uko bakwiye kwambara. Uwiteka ni nde? Ni Data wa twese. Ni Uwiteka umuremyi w'ijuru n'isi, waremye ibyo tubona n'ibyo tutabasha kubona.
itangirira igice cya mbere umurongo wa 26 na 29 niwe waturemye mu ishusho ye aturutisha ibindi biremwa byose kandi aduha ubutware bwo kugenga ibyo yaremye byose turi ubwoko bwe. Kuva igice cya 3:14 Uwiteka yabwiye Mose ngo n'Uwiteka Imana ya Aburahamu Isaka na Yakobo Imana y'Abisirayeli bose. Byahishuye igice cya mbere umurongo wa 8 haravuga ngo ndi Alpha na Omega itangiriro n'iherezo ni ku mwami Imana ivuga iriho kandi yahozeho kandi izahoraho ariyo ishobora byose. Dawidi yabonye urukundo rw'Imana icyubahiro yahaye umuntu atera hejuru ati muri Zaburi ya 5:5 kugera kwa 7 umuntu ni iki kumwibuka cyangwa umwana w'umuntu kumugenderera wenze kumugira nk'Imana buraho gato umwambi kubwisa n'icyubahiro nk'ikamba wamuhaye gutegeka ibyo waremesheje intoki zawe wamweguriye ibintu byose ubishyira munsi y'ibirenge bye. Imana yaremye umuntu utunganye imwambi kubwiza n'icyubahiro imuha amabwiriza n'amategeko yagombaga kugenderaho ariko umuntu niyumvira yitiramo kugomera Imana. Adamu na Eva bagombaga gupfa nyuma yo gucumura ariko kugurukundo rw'Imana ntiyemera ko umuntu waremwe mu ishusho yayo azimira burundu maze inama y'agakizera terana Imana yemerera umwana wayo Yesu kuza kudupfira. Kristo yaje mu isi kuba incungu umunyabyaha ariko abo yaje gukiza nitwamwemera. Mwaba muzi gushaka gukiza umuntu utabishaka ukuntu bigoye ariko Kristo yihanganiye gushinyagurirwa gutukwa kubabazwa n'umusaraba w'isoni kugira ngo nye nawe tutazarimbuka ahubwo nitumwizera tuzahabwa ubugingo buhoraho. Yohana 3:16. Bene Data, tuzirikane inkomoko yacu ko turi abana b'Imana, tuzirikane icyubahiro n'ubutware yaduhaye kandi ko turi abagaciro mu maso yayo kuko twacungujwe amaraso y'igiciro cyinshi, amaraso y'umwana w'Imana w'ikinege. Ntibyari byoroheye Imana kwemerera umwana wayo kuza gushinyagurirwa ariko yarabyemeye kubw'urukundo dukunda twebwe abanyabyaha kugira ngo dukize. Reka dutekereze gatoya ku kuvuka kwa Yesu, imibabaro yanyuzemo, uko yageragejwe n'umwanzi kandi agatsinda ibishuko, uko yashinyaguriwe n'abo yari yaraje gukiza kugeza ubwo bamwihakana bagasaba kwa bambwa. Isengesho isenganya umubabaro ugwendaga kubambwa ku musaraba w'isoni yinginga se ko niba bishoboka igikombe cyamurenga ariko yongeraho ngo bibuka ushaka Mana, bibuka ushaka Data, uko yapfuye urupfu rwo ku musaraba maze tuzirikane ko aritwo twagombaga guhura n'ibyo byose ariko yemera kwitanga mu kimbo cyacu kugira ngo nge nawe dukire. Mbese hari urukundo twagereranya n'urukundo Imana yakunze kandi kundi umunyabyaha oya ntarwo. None ni kuki tumubabaza dukora ibyo twishakiye tukongera kumwibambira bwa kabiri? Umubwiriza igice cya 7:29 atubwiye ngo dore icyo nabonye gusa ni iki, nuko Imana yaremye umuntu utunganye ariko abantu bishakiye ibihimbano byinshi. Imana yaremye Adamu na Eva ari abantu batunganye bambaye ubwiza bw'Imana ariko bakimara gucumura ubwiza bw'Imana bubavaho bibona ko bambaye ubusa bishakira ibihimbano bakora ibishoboka byose ngo bahishe ubwambure bwabo ntibatinyuka kongera guhangara kureba mu maso y'Imana. Mbese ni gute twakwerekana uburanga bwacu? Mperutse kubona ikiganiro umukobwa wari umutumirwa mu kiganiro yavugaga ko arwaye ibintu ku mubiri wose ariko bimutera ipfunwe bityo agahora yambitse umubiri wose ngo bitagaragara. Unyamakuru yamubajije niba nta nshuti. Mu gisubizo cyambabaje yagize ati ninde wanyemera ko abasore b'iki gihe basigaye bakunda abakobwa bambaye mini kandi indwara ndwaye itanyemerera kugaragaza uko nteye. Mukobwa niba uzanyumva komera kandi nawe ubutumwa n'ubwawe. Bavandimwe, icyo twita kandi tukabona nk'ubwiza si cyo bwiza kuko Imana itareba nk'abantu kubigaragara ahubwo ireba mu mutima. Samweli 1:16
umurongo wa karindwi Imana yabwiye Samweli ko yari yagaye umuvandimwe we. Nubwo yari mwiza uko yagaragaraga kose mu maso ya Samweli, ariko Imana yari yamugaye. Unezererwa umutima wa Dawidi. Ubwiza uburanga ntibugaragara kuko twambaye mini cyangwa se imyenda iduhambiriye. Mu maso ya bamwe ni byiza, ariko mu maso y'Imana ni icyaha. Mbese duhitemo imyambaro inejeje abantu ariko itugahisha kandi igahisha n'umuremyi wacu. Imigani igice cya 31 umurongo wa 33 haravuga ngo ubutoni burashukana kandi uburanga bwiza n'ubusa, ariko umugore wubaha Uwiteka ni buzashimwa. Yobu 28 umurongo wa 28 akavuga ngo kubaha Uwiteka ni bwo bwenge kandi kuva mu byaha ni kukujijuka. Migani igice cya 11 umurongo wa 22 nawe akavuga ngo umugore w'uburanga bwiza utagira umutima ni nk'impeta y'izahabu ikwikirwa mu mazuru y'ingurube. Imana yita ku mutima, kandi mu mutima niho iby'ubugingo bituruka. Inama kuri twese, umurimbo wanyu we kuba uw'inyuma, uwo kuboha umusatsi cyangwa uwo kwambara izahabu cyangwa uwo gukanisha imyenda, ahubwo w'imbere uhishwe mu mutima. Umurimbo utangirika w'umwuka ufite ubugwaneza n'amahoro ari wowe w'igiciro cyinshi mu maso y'Imana, niko Petero yavuze muri Petero wa mbere igice cya 3 umurongo wa 3 kugera ku wa 4. Ibyanditswe byera bitweretse uko dukwiye kwirimbisha. Nyamara hariho ubwo twitwaza ibihe kugira ngo twiyambarire uko twishakiye. Ariko Imana yanyuranije ibihe, kandi umuntu yaremye ubwenge kugira ngo uko ibihe bitandukanye ajye ategura n'imyambaro ijyanye na buri gihe. Igihe cy'imbeho n'ubukonje hari imyambaro yabugenewe. Mu gihe cy'ubushyuhe nabwo hariho imyambaro yabugenewe. Yewe hariho n'imyambaro y'akazi n'iyo kurimbana. Umwambaro w'akazi udufasha kumenya umurimo umuntu akora cyangwa se uwo ari we. Mu gihe cy'ubushyuhe mu bihugu bikonje, bamwe mu bahatuye bakunda kwambara imyenda migufi bitwaje izuba. None natwe dusige tubigana, ubundi tukitwaza ko yoroshye. Nyamara imyenda migufi ntigabanya ubushyuhe. Dushobora gushaka umwenda udozwe mu gitambaro cyoroshye udukwiriye, kandi izuba ntiryangize n'uruhu rwacu. Sindabona umwamikazi wambaye utwenda tugufi hejuru y'amavi kubera ko hashyushye, ahubwo yambara umwenda udozwe mu gitambaro cyoroshye ariko kambara neza. Sindabona kandi umusirikare wakuyemo umwambaro umuranga kubera ko ikirere cyahindutse. Abacamanza ntibahindura imyambaro yabo kubera ikirere, ahubwo birabujijwe kujya mu rukiko wambaye utwenda tugufi n'imyenda iciye amaboko. Ubuse mvuga iby'abanyeshuri, mvuga iby'abaganga, cyane cyane abakora muri salle d'operation n'ubushyuhe buhaba, kandi se mvuga iby'abayisilamu? Turebe basaza bacu, mbese ko izuba riba rihari igihe cyose ubwo bushyuhe nabwo bukabugeraho, ariko ko bakomeza kwambara imyambaro yabo, ese bo ntabwo ubwo bushyuhe babwumva? Mu kazi tukadutegeka ibyo twambara, mbese aho twabwira abakoresha guhindura imyenda kubera hashyushye cyangwa se hakonje? Mbese nitwemera tukayambara tukigana andi mayeri kugira ngo tugire ubushyuhe cyangwa se sinzi, ariko tugume mu kazi? None ko tutajya tugenda twiyambariye uko twishakiye kubera hashyushye cyangwa se hakonje? Mbese aho abakoresha ntibaba banga gutanga imyenda migufi kuko bazi ingaruka byateza zirimo kurangara, kuyobya ibitekerezo by'abandi, bikaba byatuma akazi kagenda nabi? Hari abambara imyenda migufi kuko bayikunda nta yindi mpamvu ibyihishe inyuma, ariko nabonye akenshi imyenda migufi ikoreshwa mu buryo bwo kugira ngo abakiriya bakururwe mu bubari, mu mahoteli no kubakora umwuga w'uburaya, ariko byose ntibishimwa mu maso y'Imana. Ikintu cyambabaje cyane guhera
2015 kuko nibwo ibitekerezo byakangutse. Nuko nasanze no mu rusengero uyu mwambaro mugufi warahageze. Mu baririmbyi abavugabutumwa mu mashuri amwe ya Gikristo uniform baduhaga kandi n'ubu batanga n'umwambaro uri hejuru y'amavi. Bamwe tukora tuwanga abandi tugakora tuwigiza hejuru cyane. Cyangwa se tukawugeza munsi y'ikibuno. Bana b'Imana, bayobozi b'amashuri n'abamatorero. Iyi myambaro ntihesha Imana icyubahiro. Mureke tugenzure iki ijambo ry'Imana rivuga kandi tugikore. Sinshaka ko twambara ibigenda bikubura hasi, ahubwo ko twambara ibikwiriye abakobwa n'abagore bubaha Imana. Nitegereje neza tsanga bamwe mu bambaramini babangamuwe kubera ubugufi bwawo, kuko bagenda bakingakinga ikiganza cyangwa se agakinga ikindi kintu afite nk'ibitabo, amayisharupe, udusego ku basuye abantu n'ibindi bindi, kandi bahorana kwigengesera kugira ngo bataba baseba. Abakobwa bagomba guhagararira igihugu mu buranga, nabonye nabo batozwa kwambara uyu mwambaro. Kandi mu bitabira amarushanwa harimo n'abasenga bemera kuwambara. Vashti yarategetswe ariko yanga itegeko ryatumaga agaragaza ubwambure bwe. Naragenzuye nsanga tujya dusiga icy'agaciro dufite, tukirikira ibyo dushaka bitari iby'umumaro, kandi ntitunabigereho, ahubwo tukabaho hakabaho ubwo duhombye bimwe twibwiraga ko dufite. Mbese aya magambo murayumvishe. Naragenzuye nsanga tujya dusiga icy'agaciro dufite, tukirukira ibyo dushaka bitari iby'umumaro, kandi ntitunabigereho, ahubwo hakabaho ubwo duhombye bimwe twibwiraga ko dufite. Biteka duha ubwenge kandi aduhe no kwimenya. Hariho bibwira ko uko wakwambara kose, uko wabusa kose, ntacyo bitwaye kuko wizera Imana, ku buryo dusigaye twambika ibice bimwe bigize umubiri ibindi tukabisiga, ugasanga amabere yose ari hanze, amatako, inda. Ariko ntitwishuke kandi ntitwemerere n'abadushuka, kuko ijambo ry'Imana ritubwira muri Petero wa mbere igice cya gatatu umurongo wa gatatu kugera ku wa kane ngo umurimbo wacu ntukwiye kuba uw'inyuma, uwo kwambara izahabu, uwo gukanisha imyenda, ahubwo uba uw'imbere uhishwe mu mutima. Umurimbo utangirika w'umwuka ufite ubugwaneza n'amahoro ari wo w'igiciro cyinshi mu maso y'Imana. Ahari impamvu Petero yavuze aya magambo ni ukugira ngo tumenye ko dukwiye kwirimbisha, maze biturinde ibihimbano byabaye byinshi byo guteshura abantu kukumvira ijambo ry'Imana muri iyi minsi y'imperuka, cyane cyane ku bijyanye n'imyambaro. Uyu munsi ndashaka kwibutsa abakobwa n'abagore ko turi abagaciro, abana b'umwami w'abami Uwiteka, maze ngo tugenzure imyambaro twambara n'ibihesha Imana icyubahiro. Niba abana b'abami bo mu isi bazi imyambaro yabo kandi bakayikomeraho, mbese twebwe abana b'Imana ntidukwiriye gukomera ku myambaro yacu? Erega iyo twambaye twikwije biduhesha icyubahiro, byubahisha Imana, kandi ahantu hose twakwemererwa kuhinjira. Ariko iyo twambaye utwenda tw'uduce ni henshi tutakwemererwa kwinjira, namwe murabizi. Mutuzi dukora twa buri munsi, gusaba amaserivisi amwe namwe. Niba mbyibuka neza hari n'igihe cyageze umuntu bafataga yambaye mene agafungwa bamwitiranije n'indaya kuko indaya zari zarazengereje abantu. Amagambo yo gusebanya, gutukana, kunegurana bitewe n'uko twambaye twikwije ntazabura, ariko ntacyo avuze kuko kubaha Imana biruta byose. Ngana ku musozo, waba warahawe umwambaro w'ishuri cyangwa se wakaze ugaragaza ubwambure bwawe, ndakugira inama ngo uyu munsi usubize uwo mwambaro nyirawe, umubwire ko utagukwiriye, agushakire undi kubwo ko wamaze gusobanukirwa agaciro kawe n'inkomoko yawe.
waba so warategetswe n'umukunzi cyangwa se umugabo wawe kwambara imyenda igaragaza uburanga bwawe kugira ngo umunezeze uyu munsi mubwire ko wanze imyambaro utihitiyemo kubw'uko wamaze gusobanukirwa agaciro kawe n'inkomoko yawe. Nanone waba warihitiyemo kwambara imyambaro itagukwiriye kubera ko wabibonanye runaka cyangwa se kugira ngo wibonere igikundiro, gambirira mu mutima kandi usaba Uwiteka gushoboze wiyambure kandi utekure imyambaro yose itagukwiriye kubw'uko wamaze gusobanukirwa agaciro n'inkomoko yawe. Yesu azakugirira neza. Dusezere babandi batubwiraga kwambara ubusa ngo babone ubwiza n'uburanga bwacu kugira ngo batwemere cyangwa se babe bagira ubufasha baduha cyangwa se ngo tugire ibyo dutsindire kuko twamaze gusobanukirwa n'agaciro kacu n'inkomoko yacu. Ndabinginze ngo twige kwambara neza indwara zitaratugeraho ngo zitwigishe kwambara twikwishe. Uburanga bwisa n'ubusa ariko wubaha Uwiteka ni ushimwa. Kuba Uwiteka nibwo bwenge. Imigisha y'Uwiteka yose igenewe abo mwubaha kandi umugisha Uwiteka atanga uzana ubukire nta n'umubabaro yongeraho. Uwiteka duhe kwisobanukirwa kuko bizaturinda kumva no kwemera ibyo abantu badutegeka byo kuduteshura. Turi beza kuko twubaha Imana. Ntabwo turi beza kuko twagaragaje imiterere y'imibiri cyangwa se twagaragaje ibice bimwe bigaragaza imibiri yacu. Kubw'ibyo ntihakagira abadusuzugura cyangwa batubeshye uko dukwiye kwambara ngo biboneke ko turi beza. Nshuti bene Data, Bibiliya yatwigishije uko dukwiye kwambara ibidukwiriye. Imyambarire yose ishaka kuyambaye arangarirwa cyangwa se agatangarirwa ntabwo ihuje n'ijambo ry'Imana rivuga. Imyambaro ntigomba gusiga ikokoye abantu ngo ibe iy'izahabu cyangwa imaragarita cyangwa imyenda y'igiciro cyinshi. Amafaranga asa yacu ngo apfushwe ubusa mu buryo bwibone. Nayo kugaburira abashonje, kwambika abambaye ubusa, kuvuza abarwayi no kugeza ubutumwa bwiza ku bakusonzeye. Dushobora guhesha abantu benshi umunezero n'umugisha turamutse dukoresheje ibyo dupfusha ubusa mu by'umurato muri iki gihe. Mu isi yitwa ko izi Kristo, amafaranga menshi agurwa amabuye y'igiciro yo kurimbisha umubiri n'imyambaro ihenda kandi idakenewe. Ntaho yaguze ibyo kugaburira abashonje no kwambika abambaye ubusa. Imana yashyize ku isi ibintu byiza byinshi byo kunganira abantu. Yaduhaye ubwenge bw'ukuri bwo gukiza imitima. None se twakwireguza iki igihe abapfakazi n'impfubyi n'abarwayi n'imbabare n'abananiwe n'abananiwe kujya mu mashuri n'abatagerwaho n'ubutumwa bw'agakiza batakambira Imana? Mbese harya kuri wa munsi w'urubanza abapfusha ubusa igihe cyabo n'amafaranga yabo ku bintu Imana yabuzanije baziyireguza iki? Imyambaro myiza igomba kuba iy'ubwoko bwiza, isa neza kandi ikaba itoranijwe ukwirama mu cyimbo cyo kwitoraniriza kurangaza abantu. Kwambara imyambaro itameshe ni bibi ku buzima, byanduza umubiri n'umutima. Abakorinto ba mbere igice cya 6:19 aravuga ngo imibiri yacu ni insengero z'umwuka wera. Imana yifuza ko tuba bazima ku mubiri no ku mutima. Umwambaro uvuga umuco. Niba umwambaro ari umuco kandi ijambo twasomye muri Timoteyo ryatubwiye kwambara ibidukwiriye, twirinda kandi tugira isoni, ariko tukaba turi kwambara imyenda itadukwiriye, aho imyambaro yacu ntiyabireshya n'imico yacu, tukaba turangwa no gukiranuka ariko kw'igice kutuzuye. Ibyahishuwe igice cya 9:18 aravuga ngo itorero rya Kristo ryahawe kwambara umwambaro w'igitare mwiza urabagirana utanduye. Bibiliya idusobanurira kandi ko uwo mwambaro mwiza ari wo mirimo yo gukiranuka yabera. Ibyahishuwe igice cya 3:17 akavuga ngo tuhasoma inama Uwiteka yahaye abanyara Lodokiya kandi aha natwe uyu munsi
harimo ngo ungureho imyambaro yera kugira ngo wambare isoni z'ubwambure bwawe butagaragara. Iyo myenda yera igereranya gukiranuka. Imana ibara ku muntu wicujije ibyaha bye akabyatura. Abaroma igice cya gatatu umurongo wa 23 baravuga ngo twese twakoze ibyaha ntitwashyikira ubwiza bw'Imana. Yohana wa mbere igice cya mbere umurongo wa 9 akavuga ngo ariko ntitwature ibyaha byacu niyo yo kwizerwa kandi kiranukira kutubabarira ibyaha byacu no kutwezaho gukiranirwa kose. Ibyahishuwe igice cya gatandatu umurongo wa 15 akavuga ngo hahirwa amaso akarinda imyenda ye kugira ngo atagenda yambaye ubusa bakareba isoni z'ubwambure bwe. Aya magambo dusomye n'ayanjye n'ayawe. Ushobora kuba muri uyu mwanya utarusobanukiwe n'uburyo ukwiriye kwambara. Ariko niba wambara umwenda mugufiya, umwenda ugaragaza imiterere yawe, menya ko Uwiteka ari kukubwira ngo abana b'ibwami bazi uko bakwiriye kwambara, bahakana kugaragaza ubwiza bwabo n'uburanga bwabo, barambara bakikwiza. Nawe mwana wanjye ambara wikwize. Ntureba ko aya magambo abureba runaka arareba njyewe nawe. Byarangoye kugira ngo mbe nava ku myambaro nari narihitiyemo kandi nakundaga. Ntabwo yari mugufi, ahubwo ntabwo yari ihesheje Imana icyubahiro. Ntabwo rero navuga ko yari myiza. Muri iyi minsi Satani yateze amamode atandukanye y'imyenda kugira ngo ayobye n'intore niba bishoboka. Ariko Uwiteka yaravuze ngo nta kintu na kimwe kizaba ntabanje kumenyesha ubwoko bwanjye. Kandi nk'uko tubisoma mu ijambo ry'Imana, Uwiteka yagiye atumaho abahanuzi benshi, abantu batandukanye ngo bajye kuburira ubwoko bw'Imana ku byabaga byenda kuba. Kristo ari hafi kugaruka gutwara itorero kandi ashaka ko twihana tumara amashi. Bya bindi byose twakundaga twabonaga ko ari byiza ariko bidutandukanya nawe bitamunezeza, bizatubuza kugana mu bwami bwera cyangwa se kubana nawe mu bwami bwera bwo mu ijuru ko turicikaho. Njye nawe rero tubasha kubicikaho nitwemera kwigira ku birenge bya Kristo, tukiyambura inarijye, tukemera guca bugufi na bya bindi byose bidutera ubwibone, tukemerera Kristo kuba umugenga wacu. Ntacyo byatumarira kunezeza abantu ariko Imana ibabaye kandi tuyikoze isoni. Ni mutyo twiga uko dukwiye kwambara, twige kubaho imibereho y'abakristo, twe gusa n'abisi cyangwa twisanishe nabo. Hari ibigaragara ko ari byiza mu maso y'abana b'abantu ariko mu maso y'Imana bikaba ari ibibore. Nimureke twige kubaho imibereho inezeza Imana. Ndabakunda, Uwiteka abahe umugisha kugeza twongeye guhura.